Cyangwa sinkajya nca abagore ba kera kera bacaga mu gikari, none baba basigaye babaza batsimbuka. Uzanatsimbuka umunsi umwe byabye byagukunda. Yego ye, none se nzajya nyura he? Wagiye wubaka inzu zigaragara. Uzu ncunga njyewe nari nagutwara ibishyimbo, nari najyana amasaka. Oya, wikwikaraga wivugisha, ahubwo mbabarira umbwire ibyo wari urimo ni ibiki? Byo nari ndimo se ni ibiki? Nyine umaze gukora igikombe. Maze gukora iki se ko nsohotse mu nzu y'iwanjye, nsohotse mu nzu yo kwa so cyangwa kwa nyoko cyangwa kwa banyogosenge bwana? Gapana, rwose ndakubonye numva ibikoba birankutse, kandi njyewe nkunyuze numva amasafuriya arimo guhungabana. Ushobora kuba ugakoze. Masafuriya? Eh. Ariko narakubwiye nigende uzane rwagakoco. Uyu mugore nabwiye nazane rwagakoco. Mwabana dufite imbeba zirangana n'ibimasa. Reba ya safuriya, umva se, ya safuriya waraye wateretse, nako wagiye uteretse hejuru y'iyindi gutya. Eh. Imbeba ikubise umugeri ngo pa! Mwana w'imbeba! Ahaha! Iyo mbeba ifite umugeri umeze utyo se wayiteza igapfa? Eh? Wayiteza igapfa. Wapfa kwi ni ukuteretse umushibuka cyangwa umukandagirano cyangwa umudondano cyangwa umuseserano. Njyewe izi mbeba rwose pe. Mva gapana. Ngo noneho Winjijisha. reka Winjijisha. ngende, ndagiye. Oya, hama hano, hagarara. Ibi ni ibiki mbona hano? Ibiki? Ibi ni ibiki? Gapana, gapana, ubu si ibiryo by'umwana wanjye umaze kurya koko? Ya baba we, arabiriye we! Gapana. Byabaye ubunyobwa naguze niba abana batembereza ubunyobwa ibiryo by'ubu. Ariko uyu mugore nawe nakandare kandi uzankore inkora ishyushye. Gapana. Mukarubanda. Ntabwo wafata mu bwanwa gutya rwose. Ariko uzi ko dutuye ku mugaragaro? Niba tuhatuye se ubuze bivuze akagari kose ngo ni ibiryo by'umwana bakora ku ibiryo cy'ikari. Mba nkubwire gapana, rwose niba umajije kundira ibiryo by'umwana, iriya ni inkono nari namuteguriye, natetse ibirayi, nashyizemo imboga n'igi, none dore ni wowe umajije kubyirira. Uyu mugore nakandare mwabana. Oya. Umuntu ungana nanjye utemura arya ibiryo by'umwana? None se ubwo ngibyo ngibi bivuye he? Ese niba ari ubunyobwa naguze ku bana b'amagi b'amatama bakagira ibiryo by'umwana bihehe, nabwo ni imbeba ibihiritse we ngo ni ibiryo by'umwana. Ntabwo ari imbeba rwose. Njyewe reka nkwibwirire gapana, niba umaze kundira ibiryo by'umwana, ubizi neza umujyanama inama yatugiriye, umwana wacu wibuke ko ari mu muhondo. Batubwiye ko tugomba kumwitaho, tukamuha indyo yuzuye irimo n'ibikomoka ku matungo, niyo mpamvu yanashyizemo n'igi, none ni wowe ubyiye. Rero abajyanama b'ubuzima, abajyanama b'ubuzima b'abantu, abajyanama b'ubuzima baratuzengereza. Baragiye bashutse umugore ngo natege ngo agakono ngo k'ibiryo by'umwana njyewe. Ni inkono, ntabwo ari agakono. Umwana se? Nishaka ibintu ntuntera umwaku, ndabona waramutse nabi, reka ni Oya, garukira aho, garukira, banza umpereze amafaranga yo kugura ibindi birayi. Gapana, gapana, rugaruka mwa bantu mwamutangira. Nakwisabye wigendere. Nabyuka ndamubwira iki se? Garuka untange umpe amafaranga. Ariko ibi ni ikimoka iri si isoko. Mpereza amafaranga yo kugura ibindi birayi n'imboga, urumva? Cyangwa umpereze n'indagara n'ibiryo wanshimye ukarirya. Mpereze amafaranga ngere umpeke. Ariko ndashaka kukubaza ikibazo kimwe. Aho ngereye ahangaha nanjye umva na gitifu w'umudugudu na gitifu w'akagari kugira ngo arye igi nawe ni bahati. Wowe urya amagi uri mukameya, uri mukagitifu, urya amagi uri igiki? Abo bana bawe mwamenyereye. Fata ibijumba ukubita umwana, kubita igikombe cy'amazi urebe katakora kakera. Mana yanjye, niwumva imibereho y'umwana wanjye, umwana wanjye si uko azava mu mirire mibi. Mirire mibi se ayigama? N'ibijumba mugashyiraho n'amazi. Kari kubita igikombe cy'amazi. Umva rero, ibyo byari ibya kera. Abajyanama b'ubuzima barabisobanuye. Mpereza amafaranga yigura ibindi birayi byo umwana. Ariko ndashaka kukubaza ubundi ikibazo kimwe. Mbaza. Uru rugo si urwanjye? Ni urwawe. Okay, niba ukunze rero umwana kundusha, uwo mwana umubwire kare kare mu gitondo mu rukerera ajya azindukira mu nkono antangemo, bitise nanjye mutangemo. Ngaho da! Ariko si ubwo nta soni ufite? Nuko nkubwire nkumariyeho, ntukankangishe abana. Gapana, wowe mwiriwe. Njyewe reka mubwire. Kandi umwana nabyuka akambaza ibiryo, ndamubwira ngo iki? Birandeba, birandeba, mubwire tujye tubisikana. Gapana, amakuru yawe? Gukorwa n'ikimwaro. Ye ese. Yewe, mwiriwe neza. Eh. Niko ye. Uzajya wita umuntu we. Turiyo. Yewe, nasuhuje. Kigero ntasora. Hari gato nkisubirirayo rwose. Usanze ari amapantaro uje nako makabutura uje. Nako Hanyuma se- uje kunyishyuza. Ukamwishyura wowe se ndi kumwe. Yabaye nka kidoteri cya Ngogozi Nyamagabe kwa Sasa. Mbona se kirukanka uwo mugabo? Nagira ngo musu komera ubwanjye, sinakubwiye ko tugiye kubona abashyitsi. Ngaho damu. Ni karibu n'abagabo. Isuhurize madamu wawe. Ya papa, Muraho karamba. shaka agatebe. Wese ntabwo ari kwicara. Shaka Yewe, agatebe. ntabwo ari kwicara yewe. Ushake n'inkono y'ibishyimbo N'iki? Harya mu musurudi ariko hararyoshye. Niko. Yambaye nka Ibyo byihorere, hanyuma se nungutse aha mbona umugore mushaka kurwana, umufata ku munwa, umupfuka tubuza udashaka ngo avuge, murapfa iki? Njyewe gapantaro se? Wowe wenyine. Nkubita bwiza bwanjye se? Eh. Gakombe. Nyamara ko nakurebaga. Uyu mukunda nk'inkimwe. Yego ye. Koko. Ubwo ntabwo uri kundimanganya. Yewe, sinajya no ku kabari ngo ntahe namuzaniye agacupa. Ibi by'ibirayi, amateke, umuceri, byose ndahaha. Ahubwo Ariko se wagiye gushaka ibyo guteka tukakira umushyitsi. Ariko se waretse nawe akaza kudusura twembi, ni wowe aje agendera. Ngwino ayo nkubwire. mashyushyu ni ayiki? Ngwino nkwibwire ahubwo. Ngaho. Ubwize ukuri. Eh. Buriya rero Kanzayira aratwite. Nibanga uramenye, uramenye, uramenye ko Rugarama ntuhazi, utagira uwo ubibwira rwose, bumva bakankora mu nda. Ubwo rero usanze aribyo turi kuganiraho noneho, ariko inda twite noneho iyi nda rwose sinzi uzi ko yari arimo ambwira ngo ibintu byose hano ngo biri kumunukira, ariko uvuga ngo intoki zanjye ngo ziri kunuka amazirantoki, reba ukuntu zisa, cyangwa twitira byinshi. Noneho singizi mpuzamahanga. Urashobora. Nyumvira izi ntoki, oya, nyumvira, urumva ziri kunuka amazirantoki koko pe? Aya mazirantoki. Ubwonko bwawe bushyushye. Nari ndimo njya. Oya nyine, urabizi ko ntakorana n'izo ntoki zawe. Oya, nta mazirantoki. Reka nkubaze. Oya n'abana, oya, hari amazirantoki. Ariko se uri Oya, nyumvira, hari amazirantoki, nyumvira bi, hari amazirantoki, ariko arimo arambesha, aratwite. Niko. Aratwite. Cyakora byo. Aratwite sha. Ariko sha, iyo tuvuga umuco wo kugira isuku, bakabivugira mu nteko rusange, bakabivuga buri munsi, wo kugira isuku, wumva isuku kuyigira bigusaba iki koko? Biragoye. Mumbwire kutabikora. wenda wowe yakumva nk'inshuti yawe. Eh? Mumbwire. Hanyuma ngo umugore aratwite. Yeee. Nabyo urabizi, ikibi ni ukumenya kure. Oya, uretse nabyo, njya kukubaza ndakugapanga muri inshuti yanjye. Iyo ubonye mu mudugudu wose umwana wamaze gucura mu musatsi, utamye, umwana afite imyaka ingahe kubera kugwingira, kubera kutamuha indyo yuzuye, uraho uri mu mayoga gusa, umva nta n'isoni koko? Utukaba rero tubyara abana bagira imisatsi y'amahuruguru. Umwana wanjye yavukanye amarembe. Aya ni amarembe. Itonzo ntabwo akiza. Aya ni amarembe. Ntabwo ngo mu mirire mibi. Umwana wanjye yavukanye amarembe, uzareba abana b'iwacu bose bavukana amarembe. Aya ni amarembe. Ni amarembe nyine. Karamba. Ariko se sha, Karamba. uzi ko wagira ngo ubwonko bwawe bushunyeho, ntabwo bucyuzuye? Ahubwo wowe warapfumaguritse, wowe utazi amarembe abana. Oya. Ibyo bintu byose ari kukubwira. Eh. Wakwereka noneho ibintu amaze kunkorera. Agize ati Umva, arakugendera. Wabyihoreye urwananye. Ese waretse nkabwira inshuti yawe wenda ko yakugirira mukajya wubaka urugo? Waretse ibyo ntabyo. N'akataravuga. Urimo kuvuga se ngo umwana wanjye yacuramye imisatsi? Eh. Atayicurama se do gapantaro ye atangurana ibiryo n'umwana, ubu yaramaze kubika. Umva wa mugabo, sigarana urwo rugo n'uwo mugore, ngaho mujyane sha. Uyu mugore wamugutira icyumweru, Gapana. Mujyane sha. Ariko wanyumvise? Wowe ndagira. Urasiga umugore wawe mugende. Umusaza. Eh? Nta wowe ungana gutyo, urya iki wowe waka? Rwanda gasore, kugira ngo umugore no gukanga buri munsi Wowe, yikanga. Ubundi njyewe nakugize umupolisi. Ndagira ngo nkubwire ngo, uri umurinzi Gapana. w'urugo rwanjye, uri igishyi. Waretse nakubwira, ariko sha. Sha, ni saa sita. Eh, uvuga uko ushatse. Se aho ngaho Ndagira ngo nkubwire, nkubwire ngo umugore aratwite. Umutwe wagira ngo ni ibuye ritegura urugi. Ese w'intoka wa mugabo. Ntabwo uri umupolisi hano, uri Jewe w'intoka. Nta nubwo uri n'umudaso, ndira mu rugo. Ese wahita ukumva ikigenzara? Ngaho vuga vamo. Umugore uko atwite ko binagaragara. Bamyara telefone. Wajya umugaburira indyo yuzuye, kuba atari ibintu bikomeye, ugahinga imboga munsi y'urugo, ntumurire ibyo bishyimbo, ugashyiraho ikijumba n'izo mboga rwatsi, kugira ngo ntabwo yaba ari indyo yuzuye? Uwo mwana utanguranwa ibiryo, wowe nawe uri umuntu w'umusaza, urumva ko utagayitse, gapana, eh? Wasoje? Mu minota ingahe rero icyakuzanye hano urakibuka? Uri inturi. Mutuze, oya, mutuze. Kandi uri inturi wa kagabo. Njya mbwira abantu ni udafite inshuti afite imvune. Sha wowe, sha ufite nta nshuti ugira. Oya. Icyakuzanye hano urakibuka. Inshuti zimeze nkawe n'ubundi sinkazigire. Ndetse inshuro zose nakubwiye ko ugomba guhinduka. Abagabo bose b'inaha uradusebya, nta mugabo usa nawe. Ntuzi gufura, ntuzi gukaraba, ntuzi koga, ntuzi kumenya umuryango wawe ibyo yuzuye. Ubwo uri umugabo Ngiye nyawe koko. Kukubarira aka Wo kugira gute? Gatatu wamvire mu rugo. Ubonye urugo nkura yani. Rimwe. Ah, komeza ubare. Kabiri. Ngeze ku 100. Mana data, umuntu ukunda uyu mugabo yamumbanye mu maso. Uzi ko wowe mu kanya gato ushobora kubona ku kigo nderabuzima bari kukubitamo amaserumu, nanjye badashobora kuziba. Ariko se none umugabo wawe? Urangira mu rugo, urangira mu rugo sha, ndakuzigaziga ni urangira mu rugo. Okay, mutuze. Cyanize ngiye karatisha ku igipfunsi ku makungu, ikindi mu nda, ikindi. Ariko nanjye kurura umugabo utabizi, hagahagaritswe wakurwana ufite imbaraga, ubundi wahaguruka urarwana ubundi. Nuko natari narya sha. Urabuzwa n'iki kurya? Usanga amaze kunywa icupa, wowe ngiye ngo nkwereke ngo urwo rutwe mpite ndumara. None se nakuje kuri ngo wankuriwe umugabo w'umuhirimbiri gusa? Ube ugize amahirwe ufite abajyanama bakugira inama ngo wite ku muryango, ugashaka kurwana. Okay. Ndebe. Wakubona wikura niba ukagira ngo ujye kurata imyenda mizima. Yamaze ya sosi. Uri inturi sha. Kandi gapana, gapana, izi nama nkugira ntabwo bizahoraho. Nureba njyewe gapantaro nzi kurema. Uzi kurema? Ngiye kuguhimbira ibyaha uruvamo. Genza neza nkwavu n'icyuma. Uzigira uteze kandi. Ndazikata, nindangiza mvuze induru mvuge ko yaje kuzinyima. Oya, oya, oya. Bajya Oya, byibura ariko Ahubwo none byibura. Ndavuga ko nsanzwe uri gufata umugore wanjye ku ngufu. Ubwambo umuntu w'umugabo arabeshya. Birabura ko cyangwa kubaza ko Oya, oya. Oya, byihorere. Hanyuma rero reka nkubwire, sijya kumvira mu rugo. Byavanye. Nta kibazo, nyishyura nigendere. Urabona irarisha nikoreye. Oya, nyishyura nigendere. Mwishyura sideni. Uza wiki ejo bundi mu kabari ntabwo wanyoye inzoga nkakwishyurira? Iyo ngiyo. Ntabwo twavuganye ko uzampa inkoko? Iki? Mva mbese. Nkoko? Oya, ni inkoko nigendere. Akagabo k'amavuta. Amavuta. Umva ibintu kitwaje. Reka nyigahe kabwire burundu. Yizana. Buri Nigendere. kanya N'ubundi usenya urwesha. Buri kanya ndashaka amafaranga, ndashaka inkoko, ndashaka ndaje nyiza. Akagabo karaho. Karamba. Kabuno kabuno imyenda N'ibyo y'umutima. yabanza utuze none ngo ngwiki ngo agiye kugira gute kuzana inkoko? Mpande inkoko yanjye. Hano se. Nyaguhambirwa we. Gahambirwa ari wowe. Nyagukubitwa n'agasore, nyakumanika. Ameza inkoko Sire we nawe makaka mshenzi wa numa. Sire. Nambara agatakora ku Karanga. Kandi nagukubita umunsi umwe. Ndamubwira gapana, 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 wikwiseka, wikwiseka. Iyi nkoko urayitanga nkande? Iyi nkoko nayihawe na mudugudu kugira ngo yite ku mirire y'abana banjye, igitera amagi nanjye mbone icyo mba. None urimo gufata inkoko yanjye ukayiha karanga? Nawe rero nawe. Wikwiseka, Nawe mbwira. uvoma hasi. None si inkoko wamenya ari iya rubanda? Nyarwanda akize nyiko ukiri kuyivana aho itorero ukaza kuyitanga. Nawe reka kurakara, ngwino kubwira. Ariko umugore mwiza, ariko kuzi ko nkunda, ariko nuzi ko naje iwanyu nkava n'amafaranga bakabyanga ngo barashaka inka, nkazana imwe, bati turashaka eshatu, buri mukobwa 100, ngo umukobwa 1000, ngo muteka amata ashyushye. Ntawe uza kuntera imitoma nsobanura. Rero ejo bundi twari hano hepfo, noneho duhura n'umujyanama w'umugoronome, atubwira ko wifashe inkoko y'inyarwanda ukibanguriza saso na koriyo. Iryo koranabuhanga urarizi? Ntabwo iyo nasobanura. Buriya ndayimuhaye, afite inkoko ya saso na koriyo kugira ngo azibangurizeho. Ugiye kugira amagi y'amasaso y'amakoroyo. Yewe. Impamo y'Imana. Nibyo se? We ntuyishyire kuri dendo cyangwa imbata ntitayivuna umugongo. Iyo nkoko ntabwo iri ifite n'inyarwanda. Yewe gapana, niba ari ibyo ngibyo noneho nta kibazo. Da nagenda yibangurire natwe. Nyaruka sha, tugende tujye guteka. Gapantaro. Ariko Gapana. Ni ariko sinabwo. Sha, uri nturi no ku cyumweru koko. Ariko sha, Urabeshya umugore ukangira inkoko izongera ibyara andi mahane. Eh? Sumva ko izabyara ngo izabyara. Oya, uretse kumva. Amahane, kubyara amahane ni uko ishobora gutera amajyane ku munsi, niyo mahane mu Kinyarwanda. Ah, we petit. Hanyuma yamubwire ngo iyi nkoko warakurimanganije, ntabwo ngiye kwibangurira. Iyi nkoko ayimaye nk'ubwishyu, namwishyure mu kabari ejo bundi inzoga. Ntabwo ari ubwishyu. Ubwishyu. Rwose pe, ni inkoko ya Sasu. Mureke rero mbabwire, reka nkubwire. Muvandi, nkeneye amafaranga yanjye. Iyi nkoko yo kuntera ibibazo nziza. Oya, reka mbanze nkwibwirire rero. Umva gapana, nabonye wikara gushaka kurwana, ariko noneho ngiye kukwikubita. Iyi nkoko yerewe na muto mba inkoko yawe ujye kumwishyuza amafaranga y'inzoga, ariko inkoko Ariko sha. Inkoko yanjye nta kintu ntajyamo. Kanzayi. Mudugudu atanga inkoko, mudugudu. Oya, yabaye kubera ikibazo nari mfite. Mudugudu udashinzwe mu Iyi nkoko.